Haleluya. Bakunze ba Yesu avugwe neza official kandi mukunda ijambo ry'Imana. Uyu munsi nanone tugira umugisha wo kwakira umukozi w'Imana atuzaniye amagambo meza kandi yo kuduhumuriza. Turishimye cyane kandi ibyo agiye kutuganiriza twizeye yuko biza kugira icyo bihindura ku buzima bwacu bwa roho. Ni karibu umukozi w'Imana watangira utuganiriza. Amen amen. Amazina yanjye nitwa Niyonkuru Remy. Nanjye ndi umukozi w'Imana wabigize intego. Imbaraga zanjye, ubwenge bwanjye, ibyo nkora byose nabihariye Imana. Uwiteka aduhaza ibyiza biboneka mu ijambo ryayo. Reka mbere yo gutangira tubanze dutangire dusenga kugira ngo twiragize Imana izibane natwe. Uwiteka Mana nziza, Mana ikomeye, Mana ihambaye, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'ubuntu bwawe, tugushimiye kubwa aya mahirwe wongeye kuduha yo kongera kuvuga ibyawe, yo kongera kuvuga izina ryawe. Uwiteka Mana, twizeye ko ari ntawe gukoreye ngo akorwe n'isoni, twizeye ko ari ntawe gukoreye ngo yikorera amaboko. Uwiteka Mana, duhagaze nk'urubyiruko tuvuga izina ryawe, duhagaze nk'urubyiruko uko tuvuga ibitangaza byawe, ibitangaza wakoze kuba ari ku isi n'abayivuyeho, nibyo biturangaje icinga tuvuga uyu munsi. Uwiteka Mana, ndakwinginze kugira ngo ubane natwe, ubane na buri muntu wese ugiye kumvira ijambo, umusange mu mutima we, aharatsindwa n'ijambo umusange. Uwiteka Data, ndakwinginze kugira ngo utwigishe kugukorera, utwigishe kugukunda, utwigishe kuba mu nzu yawe. Urakoze uko byumvise, ni mu izina ryawe ryera Yesu none iteka ryose, amen. Ijambo ry'Imana tugiye kuvugaho uyu munsi, tugiye kuvuga ku gihe. Nkuko mu igihe turarisanga mu gitabo cy'umubwiriza, umubwiriza ibice bitatu. Turasoma kiriya gitabo cyose. Ubwo umubwiriza ngo buri gihe n'igihe cyacyo. Hari igihe cyo guhinga, hari igihe cyo gusarura n'igihe cyo kubiba, hari n'igihe cyo gupfa n'igihe cyo gukira. Amen Amen. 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 Muri iyi si usanga buri kintu cyose kigiye kigenerwa igihe cyacyo. Buri kintu cyose kigiye kigenerwa igihe. Umuntu naza akakubwira ngo uri mubi, akakwemeza ko uri mubi, akakubwira ko uri umutindi, ntukababare kuko aba ari cyo gihe akubonamo. Imana yonyine niyo itatureba ngo iturebere mu gihe turimo. Pawulo niwe wavuze amagambo meza ngo batubona nk'aho tudafite icyo dutunze, bakatubona nk'abenda gupfa, ariko dutungishije benshi. Imana niyo izi agaciro kacu, Imana niyo itatureba, niyo itaturebera mu bihe duhagazemo. Naho umuntu ashobora kuza akakubwira ko uri umutindi, akakubwira ko uri umukene. Ndagira ngo mpumurize abantu bagiye bagushwa n'amagambo y'igihe, bagiye bagushwa n'icamugongo ry'igihe. Umuntu ashobora kukuza akakubwira ko wambaye nabi, ibyo ntibikakubabaze mwene data, kuko icyo nicyo gihe uhagazemo, icyo nicyo gihe akubonamo. Imana yonyine niyo itabasha kuturebera mu gihe. Uwiteka tujye duhora imbere ye, Uwiteka niwe utabasha kuduhemukira. Ubona umwana w'umukobwa hari igihe ageramo ugasanga abantu baramubwira ati byaragucanze, ugasanga abantu baramubwira ati waragumiwe, byagenze gutya, ngo nyamara wabigenza gutya bikagenda gutya. Ariko Imana yonyine niyo itabasha kureba nk'uko abantu bareba, niyo itabasha kuvuga nk'uko abantu bavuga. Hari igihe ugeramo abantu bose bakakuvuga, amagambo akaba menshi, ariko Imana iyo yagusanze muri icyo gihe ibasha kuguhumuriza, ibasha kugusangamo. Daniyeli yagezwe mu gihe cyo kwangwa, yangwa n'abo bakorana, agambanirwa n'abakomeye, ariko ku by'igihe yari arimo yari yarakoreye Uwiteka, yari yarabanye n'Uwiteka. Imana iramusanga iramubwira ati Daniyeli mwana wanjye, nubwo bimeze bityo ntabwo muri ibi bihe nakureka. Ndakubwiza ukuri ngo hari ibihe Imana itakwibagirwa. Wowe niyo wakwibagirwa ko wakoreye Imana, ariko Imana ntabwo ijya ibyibagirwa. Muri cya gihe uzageramo ukabona ibintu byanze, ukabona ibintu bidashoboka, ukabona ari nta nzira, niho Imana yibukana ya mirimo ikavuga ati na hahandi waramvugiye, na hahandi wagenjeje gutya. Daniyeli niwe wanze kwiyandurisha iby'ubwami, aravuga ati njye Imana yanjye ndayizi kandi nizeye ko izandengera. Na Shaduraka na Meshaki nabo babigenza gutyo, bageze mu gihe cy'ibibazo, bageze mu gihe cyo kwicwa. Umubwiriza yavuze ngo hari igihe cyo gupfa n'igihe cyo gukira, ariko ibyo bihe byose
amen. Ibyo bihe byose hari igihe Imana ijya ibidusimbutsa, hari igihe Imana iturindira mu gihe, hari igihe Imana ijya idusanga no muri ibyo bihe turimo ikabana natwe. Uwiteka tugirire neza. Ndafashijwe rwose n'iri jambo Mana, rwose Imana igikomeza kuturinda, ikomeze kuduha imbaraga, ikomeze kuduha imbaraga zo kuba mu gihe, ikomeze kutuba hafi. Burya hari ikintu cy'abantu tujya twitiranya, hari ikintu cyo kuvuga ngo umuntu asengera ikintu, yamara kugisengera yasubizwa, cyangwa se ari guhangana n'ikigeragezo runaka mu rugo iwe, ugasanga umuntu yabona ibintu bikunze, yabona gicogoyemo gato, nawe agahita acogora gusenga, ntamenye ko icyo gihe ari cyo shitani ashaka, ntamenye ko aho ngaho acogo yavuye imbere y'Imana hariho umwanzi amukubitira. Hari umuntu ucogora gato gusa agahita agwa mu gacu k'intege nke, umwanzi akamuhubanya, akamusanga muri zo ntege nke. Ukwiye guhagarara ibihe byose uhagarare ku Mwami. Ndakubwiza ukuri muvandimwe, nta gihe na kimwe utazakeniramo Imana. Uzabona urubyaro, ukenera Imana kugira ngo abana bawe ubarindishe isengesho. Nta kintu na kimwe gishobora kurinda isezerano Imana yaguhaye uretse isengesho. Twe n'imbaraga zacu ntacyo twashobora kurinda, nta nicyo twakwishoboza mu byacu, ariko Imana yonyine niyo ibasha kuturinda, ikaturindira ibyacu, ikaturindira abana bacu. uzaba umukire ubona amafaranga, ariko ndakubwiye ngo nta gihe na kimwe uzageramo utazakeneramo Imana. nta hantu na hamwe uzagera utazakeneramo Imana. Uzabona amafaranga, uzabona urugo rwiza, uzabona akazi keza, ariko uzaba ukeneye Imana kugira ngo ba bana yaguhaye ubarindishe isengesho. Ka kazi Imana yaguhaye kugira ngo ukarindishe isengesho Yesu, kugira ngo n'abakozi Imana yaguhaye kuyobora nabo barindishe isengesho. Uko ndabizi hari igihe kigera abantu bafite akazi bayobora amakapani barabizi ko hari igihe kigera abakozi bakakunanira kandi utarabirukana, akazi kakakunaniza. Ibyo rero iyo birageje Imana byose birakunda. Bavandimwe, icyo ndi kubasaba ni ukuba maso mu gihe, kuko umwanzi ahantu dufatiye ni mu gihe. Hari igihe ugera mu gihe umwanzi akaba ari hagufatira, kandi iyo ukivuyemo ntabwo umwanzi wacogora, aravuga ati nubwo agiye ariko muteze ikindi gihe. Ugomba kugira imbaraga z'ijambo wibikaho mu gihe mu gihe cy'amasengesho, ukazigama imbaraga, ukazigama ijambo. Hari igihe ijambo rikurwanirira, ugeze mu gihe cy'ibigeragezo. Yesu niyo wamaze kubatizwa, ajyanwa n'umwuka kugeragezwa, ngo amazeyo iminsi 40, kuko yari ari mu gihe cyo gusenga. Umwanzi akimusangamo, Yesu akimara gusoza amasengesho, umwanzi amusanga muri icyo gihe yari arimo cyo gusenga. Atangira kumwereka, amwereka ubutunzi, amwereka ibyo kurya. Na shitani ajya amenya ibyo dukeneye mu gihe, iyo adusanze mu gihe ajya amenya ibyo dushonje. Iyo agusanze mu gihe cy'ubukene amenya ko ukeneye amafaranga, akakugura amafaranga. Ariko bene data, ndababwira ukuri ngo nimukagurana ubwami bw'Imana ibitukura by'akanya gato. Hoya, ugomba kubika ijambo, uzajya urwanisha no muri icyo gihe. Yesu niwe wamusubizaga amagambo meza. Umwanzi abwira Yesu, aramubwira ati niba uri umwana w'Imana, dore ndabona ko ushonje, fata ibuye urihinduremo umutsima. Maze Yesu amusubiza ijambo ryiza, aramubwira ati ntabwo umuntu atungwa n'ibitsima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ry'Imana. Haleluya, amen. Atungwa n'ijambo ry'Imana. Mu gihe umuntu aba agomba kuba afite sitoke ya depse y'ijambo rizamurengera. Narindi jambo nirira ahangaha mu byanditswe byera. Tugomba gukirishwa ibipfu by'ibibwiriza no muri icyo gihe, no mu gihe cy'ibigeragezo. N'ahantu Imana nahirakora
rya jambo wajyanye, rya jambo watoye niryo rigutabara, niryo riguhesha imbaraga byo kwanga ibitukura byakanya gato, byo kwanga ibitukura byakanya gato bisigaye biratera benshi kugura n'ubwami bw'Imana. Kandi Yesu yaratubwiye ngo komeza, mukomeze, ngo dukomeze icyo dufite kuko agiye kuza vuba hatagira udutwara icyo dufite. Nuko shitani abona bidahagije, amaze kubona bidahagije ngo amushyira ku gasongero amubwira ati simbuka, abamarayika baragusama, akomeza kumucisha mu bindi bintu byinshi, ariko icyamusubirishaga ni ijambo, kandi iryo jambo ryanditse, iryo jambo ari naryo yaduhaye ngo rizatuyobore. Yariduhaye mu rugero, aratubwira ati bana banjye, aho muzagera aho bibacanze muzapfukame muribaze, rizabayobora. Aha harimo inzira, harimo ukuri, harimo imbaraga zabasha kuducisha mu gihe, zabasha kudukomeza no mu bihe nk'ibyo, no mu bihe by'ibibazo, no mu bihe byose duhura nabyo. Nahana ijambo ry'Imana ritagukomeza mwene data. Mwene data, ndakubwira wowe ukurikirana iyi video ukaba waragize ahantu uhura n'intege nke mu gihe, twese tugera mu gihe tugacika intege, tukagwa, tugushijwe n'ibihe turimo. Ndakubwiza ukuri, ntabwo ari igitutsi, kuko n'ikimana yahamagariye bamwe. Uwiteka Yesu ajya mu ijuru yaravuze ngo nubwo ngiye mu ijuru ntago mbasize nk'ipfubyi, ahubwo nzabohereza umufasha, ngo kandi uwo mufasha naza muzaba abagabo bo kumpamya i Samariya n'i Yudaya ndetse no ku isi yose, muzaba abagabo bo guhamya ibyanjye. Rero wowe muntu uri kureba iyi video, ndakwinginze kugira ngo ufate umwanya wongere witekerezeho, aho waba warabuze imbaraga, waraziburiye mu gihe, uce bugufi. Niba uri kumwe n'umuntu mufate mu kiganza dusenge, cyangwa niba uri wenyine wifate uko nguko dusenge Imana iduha imbaraga zo kuturindira mu gihe. Uwiteka Mana nziza, Mana ikomeye, Mana ihambaye, tugushimiye neza n'ubuntu bwawe, tugushimiye ijambo ryawe duhaye ku bw'uyu munsi. Data, tukweretse abakozi bawe, tukweretse abagaragu bawe, tukweretse abaja n'abajakazi bawe. Hari benshi bagushijwe n'imbaraga z'igihe, hari benshi umwanzi Satani yagiye afatira mu gihe, ariko Uwiteka Imana turongeye kukwinginga kugira ngo uduhe imbaraga, uduhe imbaraga zo guca mu bihe twemye, uturinde, udufashe. Uwiteka Mana, ndakwinginze kugira ngo uhe umugisha buri umwe wese wafashe intego yo kubika ijambo rizamurengera mu bihe bigoye, mu bihe by'ibigeragezo, mu bihe umwanzi Satani abategereje gupima ukwizera kwacu, mu bihe umwanzi Satani abategereje gupima abaturibo. Uwiteka Mana, uzaturengere, uzabane natwe. Buri umwe wese aragukeneye muri ibyo bihe, uri guca muri ibyo bihe nawe aragukeneye, kuko ibyo bihe ni ibihe umuntu atakwifuza gutindamo. Nta kindi cyabidukuramo atari imbaraga zawe, nta kindi cyabidukuramo atari imbaraga z'umusaraba. Uwiteka Mana, dushoboze muri ibi bihe, uduhe guhanga amaso umusaraba, kuko niryo banga ryonyine ryabasha kutwambutsa muri ibi bihe. Urakoze kuko byumvise, ni mu izina ryawe ryera Yesu, none iteka ryose, amen.